Yeah, okay, yeah, bazapfa cyane. Yeah, akantu k'ubwenge, isaha y'ubwenge. Tugiye kureba konyo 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 nyuma y'abazakenyuka cyangwa se bazapfa. Dutangira akantu k'ubwenge cyane, 5 kwa 5. Yeah, Lil King in the press, okay. Yeah, kamwe konyine, ntabwo tuba tubiri, ni kamwe konyine. Agatsiko k'amabandi, episode ya 6. Ndetse mugenzi wa twasize ibintu bimeze nabi. Ndakeka ku munsi wa none bigiye gusobanuka cyane. Niba mugenzi Keti azazana amafaranga, simbizi. Ba Justin bakeneye amafaranga, sinzi ko bizagenda bite. Iya, episode ya 6, agatsiko k'amabandi, tugiye kugatangira cyane 5 kwa 5. Aba bari kukansaba, murahari cyangwa ntabwo muhari? Hey! Bigiye kuba konyo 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 konyo. Yego ko bantu bakuru murahari? Hey! Mubanze mwese rwose mukubite akaruru numve ko muhari cyane 5 kwa 5. Hey! Mbega akaruru k'abantu batariye! Yewaga yewaga yewaga, filime ikonyagura, twongere twariye, twongere. Mbega abagabo bakise bazapfa. Okay, filime ni agatsiko k'amabandi, uririmba nawe ni ibandi, ibaze nawe. Hey! Abagambika mugeho cyane 5 kwa 5. Yeah, ajya n'undi mu DJ ndera, DJ Dynax na DJ Ivan na DJ Ne na DJ Kim kuva muri Wasafi Studio. Aha. Anita na Murindwa nabo bazapfa. Yeah, Keti azapfa na Liza. Abakobwa beza ntabwo bajya bapfa, apfa babi. Azapfa. Aha. Nawe azapfa, Mico the Best azapfa, abanyonzi b'amagare nabo. Na Wakabi azapfa, nawe ni umuhanzi, azapfa. Wakabi, Wakabi. Kuva ku kidirisha nawe azapfa. JP JP. Aha. Yeah. Ibaze nawe. Ukajya mu Umuntu n'umwe wenyine utazapfa arategerejwe. Mana. Inde? Urakoze cyane, ufite ubwenge nuko ari buke, turakwigisha cyane. Ture ahantu ni umuriro koko, ndabizi kandi bigiye kuryoha, ndabizi. Mwese mutegereje episode ya 6, ariko bigiye kuba fire fire fire, konyo konyo, mama nyabo. Eh. Bazapfa bose, bazapfa. Iya, ati bose bazapfa. Yandika konyine, ngatuye DM, ngatuye na Tibaga Dynamax ufite ijigwa. Eh. Iya, ibisanzwe cyane, urabona umubumbe, urabona uko dutangiye we. Eh. Iyo bigiye kuba konyo konyo konyo, haya haya haya, konyo konyo. Imanzi Movies, abo ni abaje cyane ko numva mufite agasaku, ariko mwacaginze? Eh, kandi mucaginge, baracyaza, urababona 5 kwa 5. Ngabo baje ari umweru n'ubururu. Ngaba ni bande? N'abape, n'abareyo, n'abareyo cyane. Agatsiko k'amabandi, episode ya 6, season ya 1, turatangiye. Aho iyi filime Obedi akarimo cyane, Obedi mutwe akarimo, uraza kumubona cyane. Nyirigashoka uruzingo shaho, ufite imifupa ahantu hose. DMRC nawe akarimo, ukunda. Eh, DMRC akarimo cyane, ni benshi tangiranye nde DMRC. Justin nawe akarimo cyane, Justin noneho sibyo we aba filimi ntareke kubeshya. Tibaga akarimo ya, ariko mbona Justin akunda abakobwa gake. Dutangiye gute? Nagira ngo murebe neza bwitozo cyane, mwumve amagambo ari aha hantu. Keti nawe yakaje, umwana w'umukobwa twaramubonye mu gice cya mbere. Ni mu cya mbere, mu cya kabiri, mu cya kabiri. Liza akarimo cyane. Hano hari, hano hari ifoto. Hose ari ahantu rwose hari ifoto kabisa. Kose nta n'iryinyo na rimwe nagukura. Ibyo ntibyabura, ahubwo telefone ndazishaka nyine. Mwana, izo telefone natse amabebi ndazikeneye. Ko ngiye kugakenyereraho. Narenze ko ngiye kukabika imbere y'imbavu. Mbese. Wanagenda ubagura akandi. Mwana genda ubagura akandi mwana boss turabizi urakunda ugakundwa akazi. Ndashaka kubasubiza telefone zabo kugira babone ko nabakoreye ikintu gikomeye. Sasa hangaye bandi ndashaka kubasubiza telefone. Boss nawe urakunda se? Nawe se ugira urukundo. Nese urajyana nyama mfite urukundo muri njye. Umutima arashe nta mutima ngo agira niko kimubwira cya Obedi. Hano ubundi ndashaka fingerprint bikanga sinzi ngo twara. Ariko basirikare banjye. Ndashaka kubazamura mu rwego. We ashaka kubongera kubashyira mu ntara. Bazamure. Bajyana kwa Makuza. Nyega kubeshya. Abana ngo bashaka kubazamura mu ntera. Reka mbite abana kuko ndabaruta bose. Kubazamura gutyo. Kira ngaho. Kira mu prank. Ndashaka kubazamura nta kubonga imbobo ndashaka kubazamura cyane. Mugomba kugira gute? Ndashaka kubazamura nanjye. Reka kubeshya. Yaba ngaba se nabageze josha barakina n'ubu ngubu barakina niyo mpamvu bagera babyimba muri batsinda yose. Bica muri entertainment nizo ntebe mwicayemo nayo madivesha. Kibona cyahiye. Nicyo kibazo cyanyu. Arega mwamenye kwicara ahantu habi. Mwageze ibwami. Mugira gute? Mvuze ngo iki? Kandi ikintu cyose cyitwa ball. Ahanga DMS yabwiye bwo mugenzi bagenzi be yuko bagiye kujya he bagiye kwiba ball zose bajya kuziba bajiste ntibajyana kimwe basigaye. Ese birashoboka cyangwa katorode? Ni DMS ndetse Obedi nane nura musore mwene wacu urajyana indera T-Bag esha murakurikira muragapfa murakurikira muzapfa tu. Abasaza haguruka none aha haguruka nawe we Obedi musirikare uriteguye? Avuga nk'utari Obedi yo. I'm ready man. Turi kumwe. Turi kumwe amaye chance arazaga urabe kigoryo urabe. Uriteguye? Urebe usuzugwa bose. Urebe bose. I'm ready. Fata chance mwana. Barakubeshye gape. Zitwari. Araje. Abose. Yaho yareka mbito ndashika. Reka mbito rwose. Sasa kera abashutse ngo bajye kurwana bonyine. Kigiye kureba ibaby. Ahanga ndajya ngurebe. Abakobwa duheruka ari babiri. Sinzi ukuntu byagenze impamvu ari wenyine ahanga. Nanjye birancanze. Nibagiye guca katsi simbizi. Umwe wabo nagiye guca katsi ariko sindame. Yagiye akubure hese. Mwabagabo amagambo mugira. Mwahanzweho. Ahanga umukobwa afite ikiba telefone yanjye ntago nzongera gucata. Ahanga umukobwa ari kwisa ko mbubo wandi yaje. DMS dore kunaza. Arebye hange ututu rwose. Ngiye baranzi nahanga ndumu yuko kira dododo. Urakoze bari zakomembere. Bega dododo urukura ukiri gukora. Bega ukurana uraturebe. Kurana ntabwo ari uguhobera. Ntabwo dodo urabona guhobera urabona ni mahwi bega muraho akobwa si ugushinyikira twisho n'utwinyashyira hakurya dodo urabona ubundi twebwe iwacu nyine urabona hareke kujyana neza twarabivukanye ntabwo tubeshye dore dodo tagiti akagura reba tagiteraho gaterege urabona tageti twaganiriye byinshi twavuga byinshi abasigaye yasizanga muri abantu babiri ko basanze umwe umugenzi umukobwa bari kumwe agira ikibazo cyo kurwara umutima yagize gutya rwose baramweza yitahire bo bazikuye hano ni mu makaritsiye yanjye ahangaha ubona mugenzi wanjye ni mu kakaritsiye muri iri shyamba umusore ni inyeshyamba uko bigaragara ni agatsiko k'abantu. So ibi ni umutungo wo mu rugo byose ndi umwe mu bakuriye umutekano wo muri iri shyamba. Ni umwe mu bakuriye umutekano ariko tubabizi niwe uteza umutekano muke. Ibidukikije byacu birimo bishakira ukirabye kivuga ubona ni icyana cyiza kumbe ni ikibani n'ingegero. Mbega urwego dodo kiri kwirya ureba karimi dodo si uguseka wazasuye ikibazo nitwe mwana tuzabasura mwana mpasa akanamba kawe se. Yewe akeneye imibare 10. 7 3 turayizi. Ayo mukobwa ko atayivuga ngo tuyumvera. Aramuhereza. Mbega abagabo wakabiri umuhehesi. Ntabyo narinzi. Yatwaye Keti. Narabibonye nawe mwihangane. Yabaciye amazi Keti yasanze nta mazi mufite. So sabayi turi kumwe. Noneho murabeho. Nimbona kana nziza gusa. Iki kibandi wakibona akanya cyakaburira hehe? Kizabiba ikibazo. Dore wese, dore irari. Ndumva ubushagarira. Dore ubushagarira. Mbega umwana. Yewe icupa riraryara muri yeshawe. Mbega wamuha. Mbega ikibazo. Mbega yewe nzakuvuna nzamuvuna. Ndiyemere sigotsa mu buzima busanzwe bwacu ariko ameze. Ntabwo byamubura. Biramusa. Angaha. Iyi kananga y'Imana hangajitse. Fata kigorye ngo iki? Urebe. Fata. Aho we boss warasaze. Fata. Basumba zose. Boss wanyije agapfa we. Musumba zose. Dore ikigoryi. Ikigoryi cy'Imana kananga y'Imana. Iramureba. Ireba igikweto cyanjye. Yewe. Bose iyo yumvisha wajya bahambyemo akabwana. Mbega kiraseka. Ikigoryi nkawe. Iyo meze ibyo bikweto byawe ngo myihumurizemo nta soni. Ni ikigoryi cy'Imana kiri aha ngaha. Ariko ndibaza amafaranga bazayabona gute aba basore? Ndacyabyibazaho cyane. Ese flash bazayibona cyangwa Katurode? Karacyakomeje. Filime baracyashaka flash nta kindi. Ni agatsiko k'amabandi. Gatoya. Subscribe iyo irakenewe cyane. Kuri channel yacu. Imaze bakiginga jya uraza uko cyo wakora inge. Uko cyo waninde ubizi ni mwese nta numwe. Ntabyo mwarize. Gupisa. Aho numvishe uvuga ibintu byinshi bitandukanye. Numvishe ngo niba ari kwirasaga tuntu twinshi. Angaha cyaje gufungura icupa. Yaje gucurika icupa rye. No kuzibura umuheha. Yarazibuye. Yewe kwajyana igiterara. Mbega urwego. Wasanga umugabo azibura imiheha gusa. Iye niba ari ikintu cya mbere. Ye kume hari watambutse. Yewe niba mwibuka neza mugenzi. Twasera bagiye kuzamura buki mu ntera. Filimi irayagize hano. Babashutse babiri. Twatewe twatatswe nawe uri ahangaha uricaye. Batewe. Baraje. We bareke. Bamaze iminsi baza kudutira mu matwari yacu. Bareke bamaze iminsi baza kudusagarira iwacu. Ngo bangahe? Babiri n'agashoka kamwe. Abagabo babiri n'igice. Uvuga ibiki? Banyuze he? Bumva batabona. Bashobora gusubirayo bikoreye amaguru yabo cyangwa bashobora kugenda batumva batabona. Bose ugunyakore bashobora hunga. Bona bashobora agenda uri umurambo. Arasha utangiye kumenyera kandi akuvanye. Uzana kuvanya agapfa. Kanaga yibana kugira iki kigo ryisha no kutakigira bitwa. Kimutesha umutwe. Bose basigaye umurambo singiye kubeshya. Kumbe baje. Alo abaje abana bimanukiye karabaye mama gwe. Ho bagiye gukonyagura n'icyotsi cyo baba nyabo karabaye. Ho ni babi ni wakabi. Hey! Dore agashoka. Obedi day akaturone. Ho baraje. Bakeneye kuzamurwa mu ntera nta yindi gahunda. Ho ahantu hagiye kwaka koko. Ho ni yewe baba jabo. Aba nta bwoba arategereje we ngo arabakubita wenyine ku kirenge cye. Hey! Afite ikirenge cye umwate ni wose yakarya mu mazi agakama. Hey! Filimi iraha. Ninde? Mwana agenda mbere, mwana genda ukanige, mwana arirya timbaga. Hey, shoka pfutsi mbwa, yewe yewe yewe, igipfutsi my friend, igipfutsi my friend, igipfutsi ntabwo nabyihanganira my friend. Yewe, shoka pfutsi, igipfutsi, igipfutsi dore igipfutsi. Uzi ko ushobora kurwara ikibagarira ukiri umwana? Yewe yewe, filimi yaha yewe, mpeka mpeka arabanza. Yewe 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 yewe, aragaruka n'ishoka, aragaruka n'ishoka. Yewe, wapi wa, yewe, rugondi ihene, rugondi ihene, rugondi ihene, umugeri. Filimi iraha, filimi iraha, filimi iraha. Yewe yewe, rugondi ihene, haguruka umugeri. Bantu bakuru murahari, ntabwo mwaryohewe. Yewe yewe, dore filime, dore filime, dore filime. Alo, urarebye? Yewe, Obedi, yewe, Obedi bamuhaye. Twagarutse kuri Timbaga, Timbaga rirya, Timbaga rirya, n'ugundi ihene. Yewe master, yewe master baramwishe, yewe baramwishe, baramwishe. Yewe yewe, hey, arapfuye, karabaye baba we. Filimi iraha, haguruka, arahaguruka gake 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 gake. Kumbe Keti, Keti azanye amafaranga. Niba mwibuka neza, baramuhamagaye ngo Flash yagize ute, yabonetse, karabaye. Hey, azanye amamiliyoni. Bashaka na rebe neza, ageze aha asanga urugamba ni rwo, asanga abantu bari kurwana. Hey, abantu bicanye. Kumba nk'akanaga w'Imana twiva hano, imirabyo ita amaraso ata gutandukiraho, bari mu myitozo. Muri fight. Kwa kigo ry'abantu baritoza bameze kuriya. Ketanga disi uzi gutuka umwana mukobwa nk'uyu sha mwiza, biragatsindwa. Ye, umva urushyi, wumva urushyi, wumva urushyi. Bakubise urushyi, umukobwa asubira inyuma, ntibaziboneye inkuba. Ugiye kujya mu bana. Wumve, yewe, dore urushyi, yewe, umukobwa, yewe yewe. Ujye kwiyahura, ujye. Yambwira ngo ujye kwiyahura, kurwana kandi bose urabona se bamumereye neza? Bose bamumereye neza na karabaye. Uravuga ahangaha aya mafaranga icyo nzi cyo nirya. Kumbe kanaga Imana ahubwo uko biza kugera noneho baraza kumutabara. Yewe bagabo, poti kirarya, igipfunsi kirarya. Timbaga ni mubi, Timbaga, Timbaga, yewe yewe, Timbaga yo mukina umuntu, mukina umuntu kite poti bi birarya, birarya ibipfunsi, birarya ibipfunsi, birarya. Yewe yewe yewe, poti birarya. Alo, poti konyo, konyora, konyora, konyora. Yewe yewe yewe, abaje abo kuzamurwa mu rwego aho bigeze ndabona bo basubije inyuma. Sasa bose biragenda bite? Bose ngo agiye guhura n'akana, abasore be babamaze. Iki ni ikibazo. Timbaga hasi, Obedi hasi, bose wabo Merisi, sinzi ko biragenda bite, karabaye. Ahangaha barabakubise sotomate bari, ariko baraninyanya gusa n'amabandi batashe batumva batabona, batumva batabona. Yewe umugongo, yewe. Sasa bose biragenda bite? Bose ahangaha ari kumedita, arimo aramedita uko kagenze bwakoze kuzamura beho. Ese baramubwira ngo byagenze bite, badukubise cyangwa? Reka twirebere episode ya 7. Mbaye ngiye.